kubasuza nshuti za Jijuka TV. Wiro ni wa mwaya tubagezaho byinshi bitandukanye bishobora kuba byagufasha igihe cyari cyo cyose. Korashana subscribe kandi ntubagirwe gukana no kuri yonzogera kugira ngo inkuru yose dukoze uzayibonera ku gihe. Ese ni gute ushobora kubwirwa igitsina cy'umwana utwite mbere yuko ubibwirwa na muganga? Reba uburyo burindwi bworoshye bwabigufashamo. Kwa muganga hari uburyo bukoreshwa bwitwa ultrasound, ukaba wamenya igitsina cy'umwana uzabyara. Hagati y'ibyumweru 16 n'ibyumweru 20, kwa muganga bashobora kumenya igitsina cy'umwana uzabyara bakoresheje ibyuma kabuhariwe. Iyo rero batabasha kubona igitsina cy'umwana muri ibyo byumweru, bongera nyuma y'ibyumweru bikeya. Namenya ne igitsina cy'umwana nzabyara? Ese umugore utwite umwana w'umuhungu agira ibihe bimenyetso? Ese umugore utwite umukobwa we agira ibihe bimenyetso? Nyamara nubwo tujya kwa muganga bakatubwira igitsina cy'umwana umuntu ashobora kuzibaruka, hari nubwo rero abakuze bashobora kukwitegereza bakakubwira ngo uzabyara igitsina iki n'iki, byarangiza bigahura bitewe n'uko bakubona. Ibi rero nibyo bashingiraho bahamya yuko baguhamiriza igitsina cy'umwana uzabyara. Icyambere ni ukwanga ibiryo. Niba ujya wibaza abagore impamvu bifuza ibiryo runaka abandi bagahurwa ibiryo byose, bifitanye isano n'igitsina cy'umwana baba batwite. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abagore bakunze kwanga ibiryo cyane, cyangwa se nyuma yo kurya bakagira isesemi cyane, bakunze kubyara abahungu. Impamvu ni uko umubiri w'umugore uba ufite akazi kenshi ko kurinda ingobyi y'umwana w'umuhungu kurusha umukobwa, kuko ingobyi y'umuhungu yangirika kurusha iy'umukobwa. Ikindi kintu nagi ushobora kukwereka igitsina cy'umwana uzabyara ni imihindagurikire y'amabere. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko abagore bakunda kurwaragurika no kwanga ibintu byinshi mu bihembwe bya kabiri bya mbere byo gutwita, bakunze kubyara abahungu ugereranyije n'abagore badakunze kugira ibi bibazo mu gihe batwite. Ikindi kintu nagi ushobora kukwereka yuko ushobora kubyara igitsina cy'umuhungu se cyangwa igitsina cy'umukobwa n'ubwoko bw'ibiryo urya. Ubwoko bw'ibiryo umugore akunda kwitaho cyane cyangwa se akunda kwibandaho bishobora kukwereka igitsina cy'umwana utwite. Niba rero umugore akunda ibiryo biryohereye cyangwa se birimo isukari cyane, akenshi aba atwite umukobwa. Niba rero umugore akunda ibiryo birimo urusenda, aba yiteguye kubyara umuhungu. Ikindi kintu rero gishobora kukwereka yuko ushobora kubyara umuhungu se cyangwa umukobwa ni ukuntu ugaragara mu maso cyangwa se ukumeze mu maso. Niba ufite ibiheri mu maso cyangwa se ukaba uri kugenda wirabura bidasanzwe cyangwa uri gucikagurika imisatsi cyane, ibyo bimenyetso bigaragaza yuko ushobora kuba utwite umwana w'umukobwa. Ibi biba bigaragaza yuko umwana w'umukobwa aba ari gufata ku bwiza bwa mama we. Niba umeze neza ukaba ufite imisatsi yawe myiza nta mpinduka, ushobora kuba ugiye kwibaruka umuhungu. Ikindi kintu kidasanzwe gishobora kukwereka yuko ushobora kwibaruka umuhungu se cyangwa umukobwa ni uburyo umwana ateraguramo imigeri mu nda. Ibi akenshi ntibirebana n'uburyo umwana ateraguramo imigeri, ahubwo birebana n'aho ayitera. Bivuga yuko umwana iyo atera imigeri hejuru gato nko mu mbavu
aba ari umukobwa. Niba uyumvira hasi munda byerekana ko ari umuhungu. Ikindi kintu nagi ushobora kukwereka igitsina cy'umwana uzabyara ni umuvuduko w'amaraso. Ubushakashatsi buherutse gukorwa n'abashakashatsi bo muri Canada bwerekanye ko umuvuduko w'amaraso nko guhera ku byumweru 26 bishobora kukwereka yuko uzabyara umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umukobwa. Iyo umuvuduko w'amaraso uri hejuru, ibyo biba bikwereka yuko uzabyara umwana w'umuhungu. Naho mu gihe uri hasi, ibyo nabyo byakwereka yuko uzabyara umwana w'umukobwa. Ikindi kintu nagishobora kukwereka yuko ushobora kuba wabyara umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umukobwa nuko ugenda uhindura imimerere. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko umugore ukunda kurwaragurika no kwanga ibintu byinshi mu bihembwe bya kabiri bya mbere byo gutwita bakunze kubyara abahungu ugereranyije n'abagore bakunze kugira ibibazo mu gihe batwite. Ese iki kiganiro tubagezaho kirabanyura cyangwa se mwubona hari ikindi kintu twahinduraho? Hari ikindi kintu mwubona twahinduraho? Mwajye mutwandikira tukagira ibyo dukosora, tukagira n'ibyo twongeramo. Kuko ibi byose dukora ni mwebwe tubikorera, nta bandi tubikorera. Turashimira abantu bose bari mu mpande enye z'isi ko mudahwema kudutera inkunga kandi iki kiganiro dukora ndizera ntashidikanya ko kibashimisha. Nshuti rero mwarimu ukurikiranye Shizuka TV, aha niho dusoresha kino kiganiro. Nuwifuza ko twagukorera ikindi kiganiro cyangwa se ikindi cyegeranyo, watwandikira tukazagusubiza. Kora share na subscribe ujye ubasha gukurikirana byinshi tubagezaho, ndetse ukane no kuri iyo nzogera, inkuru yose dukoze izajya ikugeraho. Jukugejejeho kino kiganiro ni Hakim.